ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana aganze mu mitima yanyu mbaye ikaze mu kiganiro irifasha ry'umunsi uyu munsi wa none tugeze ku gice cya 83 kirifasha ry'umunsi ndabashimiye mwese aho twabanye mu biganiro byatambutse n'abandi dukomeje kubana Mana wo mu ijuru ibahe umugisha uyu munsi mu gice cya 83 kirifasha ry'umunsi turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cyo kuva igice cya 13:21 haravuga ngo Uwiteka ku manywa yabagendaga imbere ari mu nkingi y'igicungo abayobore nijoro yabagendaga imbere ari mu nkingi y'umuriro ngo amurikire babone uko bagenda ku manywa na nijoro amina ijambo yatubwiye ngo Uwiteka ku manywa yabagendaga imbere mu nkingi y'igicu kugira ngo abayobore inzira bakwiye gucamo kandi ngo na nijoro nabwo ntiyabarekaga ahubwo abagendaga imbere ari mu nkingi y'umuriro kugira ngo abamurikire babone uko bagenda ku manywa na nijoro Uwiteka ntiyigeze abatererana mu ijambo irifasha ry'umunsi muri ije cya 83 turi kuvuga ku ijambo rivuga ngo shyira Uwiteka imbere mu rugendo rwawe shyira Uwiteka imbere mu kazi kawe shyira Uwiteka imbere mu rugo rwawe mu rushako rwawe shyira Uwiteka imbere mu myigire yawe shyira Uwiteka imbere mu kazi kawe shyira Uwiteka imbere mu byo ukora byose Uwiteka umubanze imbere shyira Uwiteka imbere mu murimo w'Imana ukora shyira Uwiteka imbere Imana uyibanze ubanze Imana ibindi bikurikireho rimwe na rimwe abantu bajya batabaza Imana ariko babanje kwirwanira ibabonye byanze babonye n'ayandi mahitamo bajya bibuka Imana ariko reka nkubwire ngo ntukibuke Imana ari uko wagerageje byanze ahubwo jya wibuka Imana mbere uyitabaze jya wibuka Imana uyishyira imbere icyo ugiye gukora uyigisha inama icyo ugiye gukora uhereza umwanya abantu benshi Imana bayimye umwanya barimo barirwariza barimo barirwanaho ariko reka nkubwire ngo nushyira Uwiteka imbere ibyo ukora byose uzahirwa kuko Imana ni umujyanama Imana izagushoboza Imana izakurwanira akenshi Imana ntabwo yinjira mu byacu ku mbaraga ahubwo Imana ikeneye ko tuyiha umwanya kugira ngo ikore shyira Uwiteka imbere abangaba bagendanye n'Imana kandi urugendo yagiye Imana nabo igende barwanira kuko bayishyize imbere Imana yo mu ijuru igushoboze kandi iguha imbaraga uyibanze imbere muri byose ibyo byasenyutse bizongera byubakike ibyo ngibyo bona bidafite icyerekezo bizagira icyerekezo nsengeye mwene data mushoboze uhereye umunsi wa none agushyize imbere mu rugendo rwe ari kugenda kandi murwanire mwereke ineza ye muri byose mu izina rya Yesu amina Imana iha umugisha mwari kumwe na Fulgence Mutabaruka mwibuke gukora subscribe share like next na comment Imana iha umugisha turabakunda amina